Graeme Souness no mustari kuri micro rana ritayarinzu ariko ni umutoza mubi wabaye rero ibitekerezo by'umuntu none ntabwo bikwiye guteshwa gaciro afite uko abibona afite nuko yanarize uburyo bwe bwo mupira bwo giyewe mbibona ha hasa nuri magogo gukontriduiza abene wabo bagenzi be babandi babakinyi wenda bakinye nyuma ariko bavugaga ko yaba ari umukinyi Graeme Souness ngiye muza avuga ko uri Fred na natazi kudefanda muri sa 2004 gutyo kogera datazi positioning urayizi nawe ya critique Steven Gerrard kuri finali ya Champions League 2007 yirengagije ko neza neza ni nkibi yavuze kuri ko yirengagije ko 2005 ngo ni tarango ngo ni umukinyi utwara umupira ngo ndamubwire Graeme Souness ngiye ntago itekereza byo mbici yamaze ko simbyemera mira asitinda Liverpool 2007 yavuze ko Steven Gerrard ari we kibazo muri Liverpool ko arashaka ko Mr Everywhere ntazo umwanya kina ntacyo nakimwaze byatumye yirengagije ku Istanbul ari wo abahesheje ari wo wahaye Liverpool Champions League yigize kuvuga 2004 ngo Manchester United yakoze ikosa ryo kugura umukinnyi twa Leo Ferdinand utazi kudefanda ngo igitegeko kudefanda ntacyajya yumva na gitoya Ferdinand nakuza kugira gutya za kuza kunywa ku itabi se nabamuhanye Graeme Souness ariko njye byose na Manchester gomba kubona nibonye wo yaguza wariwe yarashobye nibiriye ariko runangaha aba defenseri beza babaye mu muteko bwongereza Leo Ferdinand n'isi tukamukira muri batanu ntiwari batanu ngo Ferdinand ntumubonemo abakinnyi beza bakinnyi mu bwongereza wa mediateri ntiwabara badatunga burimo Steven Gerrard abo sana bakinnyi yakritikaga ni nk'uko nyemo kritikana nanga kubimaye ariko urebye bagenzi be muri ekipe uburyo bamufatamo uburyo abandi bakinnyi bakuru bavuga ureba uretse na mu bwongereza mfata igenda cyo kuri bapiriro bari bari muri bari baraba pondit muri barabana rise kuri muri yero cyangwa nibyo Iniesta yavuze reba Iniesta reba Sedorfe abo sana bakinnyi bakinnyi ku rwego Graeme Souness takinyeho babaye bakinnyi beza Souness atabaye Souness aba umukinnyi mwiza mu myaka za 70 ariko n'umutoza muri nabonye giye atora yatoza Liverpool 95 anatoza Galatasaray ifinali bacha imi yari umutoza mubi ariko urebye uno mwana ibyo nawe ntabwo yagize match nziza finali ariko nagaye cyatuje mu gizaho twari igikombe cyo yabonye da gutwira igikombe bya ni impamvu zirenze ko bimaye notara kigeneza nibyo ntiye kigeneza finali ariko nagaye byatuje mu gizaho twari igikombe ntabwo ari we wakwikorezwa uwo mutwara siwe si numuki n'abakinnyi bari muri la equipe nationale bari bakwibabazi ko kubwo itatwa igikombe uwo ari kwibazwa yarasize yarabimenye nge na nabona ko ikindi kuri ko bimeno kuba kugiye amaze ari umukinnyi ukinira Manchester United ibihe bibi mu mateka ekipe yagize ibihe bibi Manchester United yagize mu mateka yayo hakaba ashobora kuvaho umukinnyi urimo urakina sezon ya mbere nayo ituzuye neza ari utegerejweho kuza gutanga igisubizo kuri finali ya Euro mu ikipe y'igihugu nk'ubwongereza yakina neza yakina nabi ubwabyo ibyo nta achievement iri hejuru y'ijana ku ijana kuri Kobe Mena sinzi niba turimo kujyana cyane icya wenda iyo aza kuba ari umukinnyi wazamukiye muri Man City Real Madrid Leverkusen za ekipe tuvuga ngo zagize sezo zidasanzwe nziza bavuga ati wenda hari ekipe ya musunikagara abandi bakinnyi bari bafatanyije ku buryo bugaragara ariko Kobe Mena ha handi Manchester United yagize amanota make muri Premier League mu mateka yinjijwe ibitego byinshi donc ha handi yagize ibihe bibi cyane bigoye Kobe Mena yabaye inyenyeri bateruramo ku myaka mike ya 18 bamushyira muri equipe ngiye mbona ari na achievement irenze ijana ku ijana ku bya kubwa Kobe Mena kuba yarageze naho na media yabongereza ubwayo ivuga iti ikibuga gikeneyemo Kobe Mena kugira ngo iyo stability bavugaga iboneke abo bakinnyi ba Declan Rice na ba Jude Bellingham bakina none bo batuje ibyo yarabitanze nagaruka yo kuri Graeme Souness nk'umuntu ngiye namwumvishe nk'umuntu ugira icyo nakwita negative attitudes nzi neza mu kinyarwanda nuko nabisobanura ariko wa muntu uhora ashakisha ibintu bibi gusa ari byo yitaho ari byo areba mu bintu ijana yabona makeza kamwe akaba ari kahereza imbaraga akaba ari kasiga amavuta akaba ari kavuga akaba ari karirimba
noneho nibitekerezo bye bikamutwara muri uwo mujyo. Donc agahora ari kuri cote ya negative kurusha ikindi kintu cyiza icyo ari cyo cyose. Kukubona akenshi ari muri muri negative gusa kuko gusa ujubona nta positive agira. Nta positivity agira muri. Kuko ndamwumva avuga ikintu. Yavuze ati ni umukinyi uri talent, ufite talent, ufite impano, ati niyo afite baro urabibona. Atariko he's 21 ni umukinyi wa U21 ati si umukinyi wa three lines ibyo ibyana bivuze kuri Gerard ati ibona ari makina mu kibuga ati tubona ko ari umukinyi imyaka w'ikipe abatarenze imyaka 21 nje kubwanje nkavuga ni bivuze kuri Gerard abafana ba Liverpool ubwabo bamwirukaniye kuri stade kandi ari muri gende wabo bakinye Liverpool aranayitoza aranayitoza. Niba utinyuka kuvuga amagambo nkayo ngaya kuri Steven Gerrard ntuzagaruke kuri stade. Sibyo? So, ubona ko numugabo wenda niba wamugani hazamona na ya conflit de génération forward yahereho. Kubona ko igihe cye nabana baganira nabo umupira simpamya akaba umuntu w'imyaka 70 na simpamya ko yaganira uyu munsi nanone umupira na ba naba bagabo bandi bariho basesengura ejo bundi ba by'umyaka 40 ni baro bariyo Ferdinand Karaga Bagarinevo uyu baba yani right nyine iyi generation yabo twavuga ya bibiri ntabwo mpamya ko bahuza ko na bibiri wa mugani wa Fadi no gutoza bya byaramunaniye ariko kubera iki harimo abarejanderi babongereza uyu ni umuscottish naga rumongereza rekana ndavuga no muri rusange fo ubona baba behind cyane y'abakinnyi ndavuga nka ba Ian Wright. Ian Wright bizakugora kubona critique mu kino bakinnyi umupira yagakamenye kubona urumva bizakugora kumubona yaba ari ngende nekereje ko nk'intambara Ian Wright yarwanye kugira ngo uyu muhungu bita Kobe Mino yinjire muri equipe nationale byanageze n'ahantu we kuri we amupostinga inshuro zirenze eshatu akavuga ati numwe ati biranyura niyo gusa ndi kureba ari gukina umupira Fadi yatubwiye bya Sedorf Sedorf aravuze ati yewe iyo ndebye ko bimaye no mwibonamo nibona nyine mu myaka yanjye nyine aranyibutsa Iniesta nyuma ya final ariko nkibaza kuki abongereza nibo bantu bafite tarazirenze zahandi ku buryo aribo benshi ubona muri critique nyinshi cyane ku bakinyi yabaye n'intambara banaje muri kino gikombe twibuke ama press conference ya Badiklanese na ba Hareken ibyo bavugaga bavuga ati namwe nta kintu mwatwaye kandi mwarakinye mwarakinye ko mwakinye reka twebwe twemere ko twe twananiwe mwebwe igihe mwakinye kuko ikipe y'ubwongereza ntabwo itangiye kuba 2022 dukina finali yayo mwebwe ko mwakinye imbere yacu mwazanye iki ku meza mufite iki nakunze amagambo ya Jami nini hari Redi na Pumuzehe ejo bundi aganira na ngamura musaza nyeremera kazi umupira kurenza abandi bose babonye yaravuze baramubajije bagenda bamaza generation baravuga ati mwizamu David James igenda bakompayira ngabakinyi babongereza aravuga ati nibo beza pe ku mwanya umuntu wazamo ni kari woka kuri kabiri na Hareken ndi yavuze ninde ndumva arabo nabo babiri wenyine yavuze ko baza muri ra kipe yabaye ya mbere ariko ngo barabakinyi beza ko tagize cyo batwara barabakinyi beza ku myanya ya aravuga ati ariko generation ikomeye ibaye mu mateka bwo bari ababaye abakinyi bibitangaza tarike kipe nziza yabayeho yabongereza niyi we ntiyarya indimi aravuga ati kipe nziza yabongereza njyewe mu ijambo rimwe navuga umuntu witwa Graeme Souness mwese reka mbahe n'abadukurikiye mbabwire umuntu witwa Graeme Souness ko yaba ari ahubwo ari we muntu utazi kureba abakinnyi waba arabayeho mwese umuntu wakirititse Steven Gerrard reka nkwereke ukuntu ntabiri mufata amatelefone yanyu n'abadukurikiye bagiye muri Google na kamarade adufasha bandike mu kintu ko Aridia ari Aridia amateka ya Aridia murebo yari we murebo uburyo Graeme Souness yabonye umushyira igitangaza atageze afukira umupira mu buzima bwe atarageze akina umupira mu buzima bwe none uwo muntu Graeme Souness nimba yarabonye mu buhanga akamuzana muri Premier League mu bwongereza 97 atuza Southampton akabibona ko akabure umuntu ufite nta no kugira kintu umupira mu buzima bwe gusa yaragiye yisanisha n'abakinnyi arangije arabwiza umunyota ngende ndi umukozi wa Juju wengenze umupira giwe
kuri Souness utazi kureba abakinnyi nyine ukiritika abakinnyi nka Steven Gerrard aramuza muri Southampton isi yose aravuga ati Graeme Souness turaguhanaguye none nimara kritika gombe mino cyane yari yagite niba nari igiti nabyo niwabihereyeho sugira ngo bibi ntago sa Aridia wamwonye uramuze ndamuze twigize no kubukora ikiganiro hano rigari dore nguye ako si wavuye zahe na musoma amateka ye musoma amateka ye atagize akina umupira mu buzima bwa hano yambaye umwenda se bigenze niba wamwizaniye muri Southampton yitwa Graeme Souness turimo tugarukaho 95-97 iyo season aramuza aravuga ati gendanye mu kinyu mwirabura umusenegale uzu umupira kurusha abandi bose babaho musoma amateka ya Ridieng ya Aridia mwanywa Graeme Souness uramenye uwo ari we ni kandi yakiraga hagati nawe yabeshye hagati na hagati nako nawe yakije nabaza bigaragare rero ko bigaragare ko uwitwa Graeme Souness rero numwe mu bagabo yumva asobanura umupira ari igihumva wuzi of course arahuzi ariko kuba fite pessimistic mind ntago byamukuraho kumenya umupira arahuzi umuntu wawe kinyakana utoza ariko mbibona nk'ibitekerezo ku gitike n'umuntu ukunda kunenga n'umuntu akunda kunenga bagenzi be cyasa kanenga n'abakinyi nawe afite inenge nyinshi nawe afite inenge kandi ntago byo wabikoraho ni ibitekerezo bye ku gitike ntago navuga ko ari biri global kuba legendary b'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza kuko ugiye no kurana n'aba legendary ba backing abakinyi babo urebye nabona utwa ntuza Graeme Potter yaragera mwongorera ugateye kokoca ntago cyatse kunenga transfer yawe ariko uyu muntu watuzanyemo wigeze uramuzi Graeme Potter amajyana n'imyoro n'imyitozo Graeme Potter umukinnyi wo hagati muri ntuza muri Southampton icyo gihe yamubonye afunga baro namara yaramureye yaravuga ati ateze n'imyitozo ya mbere umutoza yatwibishije yamaje ati se arahantu muzi uca arahantu we uyu muntu waba wari umusanzwe umunsi ako kirajya byari sawa baro kirise gicumbi muri APR urapeli nabibaze ibaze none angaha reka niyo kuvuga undi muntu umfata jewe umfata ukire muri premier league mu ikipe yose uretse no kumenya isaba ari bukorere ari igihe wayibagirwe apere ko nagiye kigize bigize kwiba kera ari umukongomani ugize kuza hari akarubangura muri salon de coiffure aje kogosha abogosha se yari umukwa yari defirizaga yakoraga muri salon z'abagore yari muremure areshya nkandera kandebe ndimo tuzeranye muremurera ndimo tuzeranye umusore muremure kabisa muremure hangogara ya nisi ehe urutanzu rugero neza hangogara ya niko no no kongoga we mwambura mu biro meze nko nyine nko bantu be ni bantuza ba cyamutara umwambike umubiri w'umuntu ukaraze kabisa ukaraze hari umuntu ukaraze ufite ukoko nitako ufite abdomino nk'ibumbije na kugatuza hari umuntu ucuruza inkweta bakinyi abantu ufite udutentire mu Kongo nawe yaragiye amajama umujama aravuga ati uyu mutipe gewe ngiye kumurya amafaranga yamugejeje hari hakurya ambwira ati uyu muntu yakinaga muri Angola yaranje mu Rwanda agiye iwabo yakinaga muri Petro Atletico di Rwanda hey Atletico Petroles ati rero mushatse mafatirana atarambuka abi tukabazi babuduru bamukataga umupira Wapana pana wewe kama mbona nini wewe? Tia chini. Wajira haza. Ah ah. Wewe peti wewe uko nani wewe? Nani? Kwa Abdul. How you we? Tia juu wewe. Wajira hejo nani? Ati tia chini. Ah ni kwa bia chini. Na kiri tema hiri. Ngwiji. Nari kuyirya nka baba na bari kumwumva kumupaka ndi kwambuka. Ngibyo ngukorera kuri ibi bya Kobe Maino. No kuzaba dutegereza tukareba ariko n'umwe mu basore umuntu atashidikanya kuri ku mpano ye no kubushobozi bwe Kylian Mbappe arimo ararega Paris